nutitoza kubana neza n'Imana ugashaka fiance utari witoza iryo somo, bizarangira uzanye umwana wo kwa Satani hanyuma soba uko azajya aza kubasura mu rugo rwanyu. Welcome to Gospel Hub TV. Hear the word of God. Turashuje inshuti bakunzi bene data, turabakiriye mwese mugiye kwa mwazanga kuri Gospel Hub TV. Turabashuje namwe nawe mushyashya turagushuje tukubwira ko dukora ibiganiro bivuga ijambo ry'Imana, ibiganiro byubaka, ibiganiro bingera kuba byakuza bene data bari mu rugendo. Nongera mbabwira ati bifuriza umunsi mwiza wa Pentecote, nukuri ndabifurije. Twongeye kugira ubuntu bwo guterana na Evangelist Obed, nukuri tujya tumugiraho umugisha kenshi yadusuhuza. Abasoje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, nejejwe n'aya mahirwe Imana iduhaye kugira ngo twongere twumve icyo Imana iduhishuriye. Bifurije Pentecote nziza, abantu tutaziranye, amazina ni yayandi ntabwo yahindutse. Ndi mwene so Obed Uwineza, ndi umukristo, nteranira ku itorero rya Kicukiro Sheri kuri ADPR. Imana iduhane umugisha. Amen. Amen. Abakoze cyane Obed, turongeye turakwishimiye cyane kandi n'umunsi rero dufite insanganyamatsiko igira uti kubana n'Imana mu gihe cy'ubusuhuke. Rero twabanza mbere yuko twinjiramo mu yino nsanganyamatsiko dufite muri topic yacu uyu munsi, Obed yabanza akadufasha mu mwanya wo kwegereza Imana kugira ngo yongere idusobanurire byimbitse icyo topic yacu uyu munsi iri kutubwira. Kadusenge. Ndagushimiye mwami Yesu Kristo, wowe waduhesheje igikundiro no kuba intumwa ku bw'izina ryawe, kugira ngo mu mahanga yose abemwe abumvira Imana babeshejwe no kukwizera. Bagushimiye kubw'uyu mwanya w'ijambo ryawe, reka ntaba ari twebwe ahubwo izina ry'Uwiteka rihererwe icyubahiro muri twe, kugira ngo abazabyumva bizabahembure kandi ubugingo bwabo buhinduke ukundi, buhindukire gusa na Kristo. Neza y'Imana iganze mu bugingo bwacu twese, ni ku bwa Kristo Yesu dusabye byose twizeye. Amen. Obed urakoze cyane kodesheje umugisha, nawe Pentecote nziza. Pentecote nziza kandi nizere ko wagiriye ibihe byiza cyane. Tukinakomeje kubigira. Uracyakomeje kubigira, ni ukuri Imana igihugu umugisha. Rero twakwakira ukatubwira ku cyo Imana yagushyize ku mutima uno munsi, ukatubwira ibyimbitse kuri no topic yacu uyu munsi. Twakwakira. Murakoze cyane. Nk'uko ubivuze, baganira kuri topic ivuga ngo kubana n'Imana mu buzima bw'ubusuhuke. Yego. Ubundi iyo tuvuze gusuhuka cyangwa se iyo tuvuze ubusuhuke, tuba tuvuze kuba iw'abandi. Kuba umuntu ari ahantu hatari iwabo. Hanyuma turaza kuganira kuri iryo jambo twifashishije amaverse amwe n'amwe dusanga muri Bibiliya. Ni igitabo cy'Itangiriro ku gice cya 21 guhera ku murongo wa 22. Ndagira tuze gusoma imirongo igera muri 5 yaho. Dusoma wa 22, wa 25 n'uwa 26, hanyuma turaza gutaruka dusome 32 na 34. Bibiliya ku murongo wa 22 iravuze ngo, muri iyo minsi Abimeleki na Fikoli umutware w'ingabo ze babwira Aburahamu bati, Imana iri kumwe nawe mu byo ukora byose. Nidushake tube twifashishije uwo nguwo, hanyuma twongereho ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ubwanditswe na Matayo igice cya 5 umurongo wa 14 gushyitsa kwa 16. Noneho ya mirongo yindi navuze ruguru turaza kugenda tuyivugaho bitewe naho tuzaba tugeze. 14
mu butumwa bwiza Bibiliya iravuze ngo muri umucyo w'isi. Umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha, nta bakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Abari ku mucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu, kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahereko bahimbaze so wo mu ijuru. Amen. Kubana n'Imana mu buzima bw'ubusuhuke niyo topic yacu. Ndumva umwuka wera yaguye ubwenge bwanjye cyane uyu munsi. Ndumva mpaye guhishurirwa bidasanzwe kugira ngo tuze kugira icyo tuganira n'abantu b'Imana baza kudukurikira kuri iki kiganiro. Ndagira ngo twibukiranye ab'itorero bwa mbere. Iyo dusoma mu bitabo by'amateka y'itorero, bahabwa izina ry'ubukristo, ntabwo bari bakoze presentation ngo bibwire abanyamahanga bababwire ko ari abantu ba Kristo. Ahubwo abanyamahanga bagenzuye ab'itorero, babagenzura mu mivugire yabo, babagenzura mu bikorwa byabo, babagenzura mu byo baryaga n'ibyo banywaga, babagenzura mu myambarire yabo, babagenzura mu buryo bwose. Hanyuma abanyamahanga bagenzuye umudendezo w'ab'itorero, basanga ntabwo umudendezo wabo ushingiye ku biboneka byo mu isi. Amen. Ahubwo basanga umunezero w'ab'itorero n'umudendezo byabo bishingiye mu Mana, bishingiye muri Kristo Yesu. Hanyuma baza kugenzura cyane, bakurikiranye inkomoko y'ab'itorero, basanga bakomoka ku mugabo witwaga Kristo. Amen. Bituma bababatiza izina, baravuga ngo aba bantu ubwenge bafite, ingeso zabo, imivugire yabo, ibikorwa byabo byose biragaragaza umuntu umwe witwa Kristo. Niwe soko y'ibyo bafite byose n'ibibaranga byose. Hanyuma babahereza iri zina, baravuga ngo aba bantu ni aba Kristo. Naho ngaho izina ubukristo ryavuye, muzabisanga mu Byakozwe n'Intumwa 11 ku murongo wa 26. Amen. Hanyuma mu Kristo nawe n'umugabo witwa Mwizerwa, ku bantu basomye igitabo cy'Umugenzi, umunsi bagera mu isoko ry'imburamumaro, ntabwo bizagombye ko bibwira abo basanze muri iryo soko ry'imburamumaro ngo bababwire ko bakijijwe cyangwa se ari abakristo. Ahubwo abo barisanzemo iri soko batangajwe icya mbere no kubona imyambarire ya Mukristo na Mwizerwa. Bakabona imyambaro yabo itandukanye n'iyo abo muri iryo soko bambaraga n'iyo bacuruzagamo. Icya kabiri, bateze amatwi bumva ururimi bavugaga, basanga imvugo bakoresha n'ururimi rwabo rubatandukanya nabo muri iryo soko ry'imburamumaro. Amen. Haleluya. Icya gatatu, basanze umwifato mu Kristo na Mwizerwa bagiriye mu isoko ry'imburamumaro wagaragarije abo muri iryo soko bose yuko nta kintu na kimwe mu Kristo na Mwizerwa bafite kibahuza nabo basanze muri iri soko. Amen. Turi kuri topic ivuga ngo kubana n'Imana mu buzima bw'ubusuhuke. Ibyo rero mvuze bisobanuye iki? Birasobanuye ngo ubukristo ntabwo ari izina, ubukristo burenze izina, ahubwo ubukristo ni ubuzima umuntu abamo. Tuzamenya ubukristo bwawe tugendeye ku mvugo yawe, tuzamenya ubukristo bwawe tugendeye ku myitwarire yawe, tuzamenya ubukristo bwawe tugendeye ku myambarire yawe, tuzamenya ubukristo bwawe tugendeye ku mwifato ugira mu gihe uri kumwe nawe. Amen. Kabiri, birasobanuye ngo ubukristo ntabwo babuvugisha uyu munwa ndimo ndakoresha mvuga, ahubwo ubukristo, ururimi rw'ubukristo ni ibikorwa. Amen. Ubukristo babuvugira mu bikorwa. Haleluya. Bitumye nibuka amagambo umuririmbyi umwe yavuze, aravuga ngo tunganira Imana ngo jya ubana nayo. Tunganira Imana yubana nayo, nutumbira Yesu
uzaba nkawe, bose bazamenya kubana nawe, bareke ubugome bitabe Yesu. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Dusomye rero ijambo ry'Imana. Uyu Abimeleki dusomye Itangiriro igice cya 21 guhera ku murongo wa 22. Bibiliya yavuze ngo muri iyo minsi Abimeleki ahagurukana n'umutware w'ingabo ze, basanga Aburahamu, baramubwira ngo Uwiteka ari kumwe nawe mu byo ukora byose. Haleluya. Amen. Uyu Abimeleki tuvuze yari umwami w'ubwoko bwitwa Abafilisitiya, yari umwami w'Abafilisitiya. Hanyuma kubw'icyubahiro n'igitinyiro by'Imana byari biri ku mugabo witwa Aburahamu. Igihe cyo kumugenderera kwa Abimeleki kigeze, Abimeleki abona ko bitamukwiriye kugenda wenyine. Kubw'icyubahiro n'igitinyiro by'Imana byari biri kuri Aburahamu. Aravuga ngo ntabwo ndi bugende jyenyine, kanjyane n'umutware w'ingabo zanjye. Ngo abwira Fikoro umutware w'ingabo ziwe ngo barajyana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Bahagurutswa mu gihugu cy'Ubufilisitiya no kujya gushaka umugabo ubanye neza n'Imana wasuhukiye mu gihugu cyabo. Kubana n'Imana mu buzima bw'ubusuhuke. Amen. Amen. Kimwe mu bimenyetso bizakwereka ko umuntu abanye neza n'Imana nuko azabana neza n'abandi akababera umugisha. Haleluya. Azabana neza n'abandi ababera umugisha. Ikimenyetso cya kabiri nuko uyu muntu ubana neza n'Imana azashakishwa. Atari ubwiwe bashaka ku cye giti, ahubwo bakamushaka kuko afitanye umubano mwiza n'Imana. Haleluya. Umuntu ubana neza n'Imana arashakishwa, atari we bashaka, ahubwo bamushakira iyo babana neza nayo. Amen. Icya gatatu, uyu muntu ubana neza n'Imana, Imana izamukoresha mu bandi, cyangwa se izamugira ikigo nderabuzima cyayo itangiraho serivisi zayo. Haleluya. Imana ishimwe. Imana izamukoresha mu bandi. Ahangaha ndagira mvuge iki kintu cyo gukoreshwa n'Imana. Iyo ubana neza n'Imana ntabwo igukoresha gusa, ahubwo iragukoresha ikanakorana nawe, mugakorana wowe n'Imana mugakorana. Haleluya. Ubu hari abantu benshi Imana ikoresha ariko idakorana nabo. Sinzi niba mubyumvise. Hari abantu Imana ikoresha yo ikabakoresha ariko yo ntikorane nabo. Ndabahereza urugero. Ubu ngubu urugo rurimo umugore wahukanye, rwari rufite umugore, haza kugaragara ikintu cyatumye atumvikana n'umugabo we, umugore ava mu rugo arahukana, ariko uru rugo yari yararwigezemo, yari asanzwe arutuyemo. Kimwe mu bimenyetso bizakwereka ko uru rugo rwigeze umugore, uzasanga utumateriyeri tumwe na tumwe abagore, ushobora kuhasanga nk'inkweto z'abamama, ushobora kuhasanga nk'igitenge kimanitse ahantu runaka quelque part. Wowe ukihagera uzatekereza ko urugo n'ubundi umugore akirurimo nubwo yagiye yaruvuyemo. Amen. Amen. Ibi bisobanuye iki? Hari abantu baheruka kubana n'Imana, baheruka kubana n'Umwuka Wera cyagiye bamubatizwamo, ariko nyuma yo kubatizwamo umubano bari bafitanye na wa Mwuka Wera babatijwemo ugasigara nawe. Kandi iyo Umwuka Wera aje, icya mbere akora, amaze kukubatiza ashobora kuguhereza impano ziwe. Roba, uyu munsi nguhaye gift, nkakugiftinga nkaguhereza impano runaka. Ushaka kugurira ikintu, ushaka kuguhereza wenda nk'iyi telefone, sibyo se? Nkaguhereza gift. Hanyuma umubano wacu ukaza guhagarara ukarangira. Ibi ntabwo bisobanuye ngo n'ibyo naguhaye byose urahita ubisubiza ngo bisubirane, ngo nuko tutagifitanye umubano. Rero hari abantu baheruka Umwuka Wera icyo gihe abahereza impano z'ubuhanuzi,
abahereza impano zo kubwiriza, abahereza impano z'uburirimbyi, abahereza impano z'uburyo butari bumwe. Bamuheruka uwo munsi, ariko nyuma yo guhabwa impano ntabwo baheruka kugenzura ngo bamenye niba uwari wabahaye impano bagifitanye neza wa mubano bari basanzwe bafitanye. Amen. Abo rero nibo bagereranywa na rwa rugo rwari rurimo umugore, materiyeri ze zigasigara kandi umugore yararuvuyemo akahukana yaragiye kera. Imana idutabare. Haleluya. Nari ndi kuvuga ko umuntu ubana neza n'Imana, Imana imukoresha hanyuma ikanakorana nawe. Haleluya. Ikintu cya kane Imana ikorera umuntu ubanye neza nayo, imuhereza andi maboko. Haleluya. Nushaka inshuti z'umumaro, uzige kubana neza n'Imana. Nushaka fiance muzima, niba wumva igihe cyawe cyo gushaka cyageze, ukaba utari wabana neza n'Imana, tangira uyu munsi witoze kubana neza n'Imana. Kuko nibitari ibyo ngibyo, nutitoza kubana neza n'Imana, ugashaka fiance utari witoza iryo somo, bizarangira uzanye umwana wo kwa Satani, hanyuma soba uko azajya aza kubasura mu rugo rwanyu. Nari muzanye Imana idutabare. Haleluya. Abimeleki, umwami w'Abafilisitiya n'umutware w'ingabo ze Fikoli, bahagurutswa mu Bufilisitiya no gusanga umusuhuke witwa Aburahamu ubanye neza n'Imana, kugira ngo bajye kugirana isezerano ry'ubushuti burambye. Haleluya. Bageze aho Aburahamu ari, bamubwiye ijambo ryiza nakunze cyane. Baramubwiye ngo ni ukuri Imana iri kumwe nawe mu byo ukora byose. Haleluya. Imana iri kumwe nawe mu byo ukora byose. Twasomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo ku gice cya 5 ku murongo wa 16, ndagira ngo tuhagaruke. Bibiliya yavuze ngo abari ku mucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu, kugira ngo nibabona imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so wo mu ijuru. Amen. Mu gihe twebwe iyo tugiye mu gihugu cyo hanze, agakiza no kubana neza n'Imana, hari igihe tujya turyibagirirwa ku kibuga cy'indege tukabisigayo. Tukurira indege bya bintu tubisize hehe? Ku kibuga cy'indege. Ariko Aburahamu yatubereye urugero rwiza rwo kubana neza n'Imana. Mu gihe we yari asuhukiye mu gihugu kitari icy'iwabo, mu gihugu cy'Abafilisitiya, mu gihugu adafitemo gakondo, niho yabanye neza n'Imana mu buryo budasanzwe. Haleluya. Haleluya. Yabanye neza n'Imana bigera ku rwego umwami w'igihugu cy'Abafilisitiya abayemo umusuhuke Aburahamu n'umutware w'ingabo ze bamenya ko Aburahamu abana neza n'Imana. Bamara iminsi bamugenzura, bigera ku rwego kwihangana bibananira, bahagurutswa mu Bufilisitiya no gusanga uyu muntu wabasuhukiyemo ariko ufite umwihariko wo kubana neza n'Imana nubwo ari mu buzima bwo gusuhuka. Haleluya. Bivuze iki? Biravuze ngo ntabwo ari ngombwa ko saa 9 z'igicuku zigera ugasenga udusakuriza kugira dukunde tumenye ko ubana neza n'Imana. Nta nubwo ari ngombwa ko nimujya mu kagoroba k'ababyeyi usabamwe agatuti ngo baguhe umwanya w'ijambo. Oya, wowe bana neza n'Imana gusa. Haleluya. Haleluya. Nkunda umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo nuguta zigushomoka kukuta rumuhanga hanyagu sako wamenye ko Yesa babarira ujyubwira abandi bose ibyo yagukoreye nukumwinginga gufashe utimwa munyigishe. Haleluya. Nubwo utazi gushoboka kuko utari umuhanga, hamya gusa ko wamenye ko Yesu agira gute kwababarira. Amen. Haleluya.
Haleluya. Amen. Kubana neza n'Imana birahagije. Ntabwo ari ngombwa ko waka agatuti. Agatuti kazakwishakira niwiga kubana neza n'Imana. Yego. Haleluya. Amen. Haleluya. Ntabwo wabana neza n'Imana utarebesha amaso y'umubiri ngo kubana neza n'umugabo mwashakanye bikunanire. Ntabwo wabana neza n'Imana utarebesha amaso y'umubiri ngo kubana neza n'urubyaro rwawe abana wabyaye bikunanire. Ntabwo wabana neza n'Imana ngo kubana neza n'abaturanyi muri karitsiye bikunanire. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ahangaha hongeye kuvuga ibintu bikomeye cyane. Roba, nubona umuntu wananiwe kubana n'abandi bantu amahoro, kubana neza n'abandi bantu bikamunanira, ujye umenya neza ko yabanje mbere kunanirwa kubana neza n'Imana. Ndakumvisha. Icyo ni kimwe. Kabiri, icya kabiri, nubona umuntu ari kuvuga ngo njyewe mbanye neza n'Imana, ariko wagenzura umubano mwiza afitanye n'abandi ugasanga ntawe, donc ugasanga ntabanye n'abantu neza, ariko ari kuvuga ko abanye neza n'iki? N'Imana. Jya umenya ko n'uwo mubano mwiza avuga ko afitanye n'Imana ari ikinyoma. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ku murongo wa 25 w'icyo gice cya 21 cy'itangiriro, Bibiliya iravuze ngo Aburahamu azimuza Abimeleki ku by'iriba, aramuzimuza, amuzimuza ku by'iriba, abagaragu ba Abimeleki bamunyaze. 26 aravuze ngo Abimeleki aramusubiza ati sinzi uwakoze ibyo, nawe ntiwigeze kubimbwira kandi sinigeze kubyumva keretse none niho mbyumvise. Amen. Ibaze ko Aburahamu mu rugo rwiwe iwiwe yari afite abagabo bigishijwe kurwana, yari afite ingabo zize kurwana zirenze 300. Hanyuma abagaragu b'umwami Abimeleki w'Abafilisitiya bamuriganya iriba ryiwe yafukuye akoresheje amaboko ye n'imbaraga ziwe, ariko ntiyarwana nabo, ntiyagira n'uwahungabanya n'uwahutaza. Noneho aranaceceka, araruca, ararumira, ntiyajya no kubibwira Abimeleki kandi yari inshuti yiwe. Aratuza, we akomeza kubana neza n'iki? N'Imana. Haleluya. Amen. Ariko twebwe katwigaruke tuve kuri Aburahamu, we yabigenje neza. Twebwe turi babi kugera ku rwego iyo umwana gusuzuguye rimwe ryonyine bitari bisanzwe bibaho, uhita umwita igicucu, ukamwita n'ikigoryi n'icyo ntazi, ukanamuvuma byose icyarimwe. Twebwe turi babi ku rwego iyo ku kazi umushahara batinze kuwuduha hakarengaho iminsi mike cyane, tuvugana n'abakoresha bacu duhekenya amenyo, tukababwira twabarakariye, kugira ku rwego twifuza ko uburyo tumerewe mu marangamutima yacu igisobanuro cyabyo tuza kugitanga binyuze mu buryo tugaragara tuvugana nabo. Twebwe turi babi kugera ku rwego iyo batwibye ku kazi cyangwa mu rugo, dushobora kwirukankira ku kazu hariya hepfo ku mupfumu, tukamubwira ngo dukubitire umujura umunige agarura ibyacu yumva atabona. Tugahita twibagirwa dutyo vuba cyane, nta mwanya uciyemo ibyo bibaye, tugahita twibagirwa ko twabanaga neza n'Imana. Imana idutabara. Haleluya. Amen. Twebwe turi babi ku buryo iyo habayeho ikibazo, ibibazo bikaza mu buzima bwacu, Imana igira ngo igerageze urukundo tuyikunda ko rwabasha no kwihangana. Donc iyo ibibazo byaje duhita twicira inzira tugashaka kubikemura mu buryo bw'ubwambuzi n'uburiganya. Iyo nzira y'ubwambuzi
n'uburiganya mu gitabo cy'umugenzi ku bantu bagisomye yitwa inzira ya Paruwoni. Amen. Kamvuga akantu karyoshye. Niba hari ikintu kinezeza Imana, haleluya, ni igihe Imana yafungiye umuntu inzira igahagarika n'uburyo bwo kugira icyo akemura mu bibazo byiwe akoresheje imbaraga z'amafaranga. Imana ibi bintu ikabihagarika. Ubwo bushobozi Imana ikagira gute? Ikabuhagarika. Hanyuma mu cyimbo cyo kuriganya no kwiba, uyu muntu akirukankira ku Mana akayibwira ngo nabuze icyo nkora ku bibazo byanjye. Amen. Icyo kintu Imana iragikunda. Bitandukanye na wa wundi ibyo bibazo bigeraho akajya muri ya nzira y'ubwambuzi n'uburiganya irya twise iya Paruwoni, akirisha abagaragu be cyangwa se Satani, yo kwiba no kuriganya. Niba hari ikintu kibabaje, ni ugutunga ubutunzi wahawe na Paruwoni, ukaba uzi neza ko inzu uryamyemo utuyemo wayibonye wamennye amaraso. Birababaje. Ukaba uzi neza ko telefone ufite ni nziza, iranahenze n'ibyo, Imana ishimwe, ariko ukaba ubizi neza ko ahantu wayivanye wasambanye kugira ngo ukunde uyihabwe. Ukaba ubizi ko ubutunzi utunze bwavuye mu buriganya no mu binyoma. Niba ari ikintu kibabaje, ni ugutunga umutungo wahawe na Paruwoni. Nari mvuze ngo twebwe turi babi. Haleluya. Twebwe turi babi kugera ku rwego iyo batubesheye byonyine bakatuvugaho ibintu bitari byo, duhita tubarakarira ndetse no kubabonera imbabazi bikarangira ntituzibone muri twebwe. Hanyuma tukajya imbere y'Imana tugasengera ba bandi batuvuze ibitari byo batubeshyera, tukabasabira kubatorongeza, tukabasabira kwibica, tukabasabira ibintu biri muri kote negative y'ubushake bw'Imana. Ni urwo rwego umuntu ari mubi. Twebwe turi babi kugera ku rwego kubonera wa muntu waguhemukiye imbabazi mu mutima wawe ukamubohora bigorana muri twebwe. Ariko nakunze Aburahamu, we ni ukuvuga ngo nubwo bamunyaze iriba kandi ryaramuvunnye kurifukura, akaba afite ingabo zirenga 300 zatojwe kurwana zituye mu rugo iwiwe ziwe, zishinzwe kumurindira umutekano n'abiwe n'ibyiwe. Ntabwo yigeze arwana n'aba bagaragu babimereke, ntabwo yigeze arwana nabo. Haleluya. Yesu ashimwe. Ahubwo yatwereye imbuto, aduha n'urugero rwiza rw'icyo umukristo akwiye gukora mu gihe cy'intambara n'akaga n'amakuba nk'ibyo, akomeza kubana neza n'Imana no mu gihe bamuriganije. Amen. Haleluya. Twihute dusome ku murongo wa 32 w'icyo gice n'ubundi cya 21 cy'itangiriro. Bibiliya iravuze ngo nuko basezeranira i Berisheba. Abimeleki ahagurukana na Fikori umutware w'ingabo ze, basubira mu gihugu cy'Abafilisitiya. 33. Aburahamu atera igiti cyitwa umwesheri i Berisheba, yambarizayo izina ry'Uwiteka Imana ihoraho. Amen. Hano ndagira ngo iki kintu abantu baze kucyumva. Ibaze usuwe, ugize amahirwe yo gusurwa n'umuyobozi w'igihugu, Perezida His Excellency, akagusura akakugenderera iwawe hahandi utuye, hanyuma ntakuvanire mwaho, ahubwo agasiga mugiranye amasezerano y'ubushuti buzarenga kuri wowe nawe bukagera no ku buvivi bwanyu n'abuzukuruza banyu. Ngira ngo iryo fiyeri ryaba riri ku kigero kirenze ipete rya generali, warigenderaho iminsi. Amen. Haleluya. Warigenderaho iki? Iminsi.
ariko ikintu nakundiye Aburahamu, amen, Amen. ntabwo yateye akaguru ku kandi ngo nuko yagiranye isezerano ry'ubushuti burambye n'umwami w'Abafilisitiya, n'umwami w'igihugu asuhukiyemo abereye umusuhuke muri cyo. Ntabwo yahise atera akaguru ku kandi ngo ahagarike umubano mwiza asanzwe agirana n'Imana, ngo nuko yagiranye isezerano n'Abimeleki umwami w'Abafilisitiya n'umutware w'ingabo ze, amen. Ngo ahubwo Abimeleki umwami w'Abafilisitiya n'umutware w'ingabo ze Fikoli bagishingura ibirenge i Berisheba, aho bagiraniye amasezerano y'ubushuti burambye na Aburahamu. Bibiliya iravuze ngo Aburahamu, haleluya, yahitiye mu bihe byo gusenga bingana n'indi myaka yamaze asuhukiye muri iki gihugu cy'Abafilisitiya. Yahitiye mu masengesho ayamaramo igihe kingana n'icyo yamaze atuye muri iki gihugu cy'Abafilisitiya, nubwo yagiranye isezerano ry'ubushuti n'umwami wacyo, ariko ahitira mu masengesho bingana n'igihe azakimaramo. Haleluya. Nyamara twebwe iyo dusenze Imana tukayibwira ibyifuzo byacu, wenda tugasaba Imana kutwubakira ingo nziza, tukayisaba abagore beza, tukayisaba abagabo beza, iyo Imana idusubije duhita twibagirwa wa mubano dusanzwe tugirana nayo. Ntabwo twongera kugaruka mu yo kwiriza ubusa, ntabwo twongera kugaruka mu y'ubwitange, ay'itorero ntabwo wongera kuyatubonamo. Turi babi kugera ku rwego iyo dusenze dusaba Imana promosiyo mu kazi, Imana ikabikora, ikumva gusenga kwacu tugasubizwa. Duhitira mu kiriri cy'amasezerano asohojwe, tugahitira no mu kiriri cy'amasengesho Imana isubije, tukamera nk'abagore babyaye baruhutse inda n'ibise, bakajya ku kiriri cyo kwiyondora. Imana idutabare, amen. Ndagira ngo nibire ab'itorero ibanga rikomeye cyane. Niba hari igihe umukristo yari akwiye kubana neza n'Imana, ni igihe ibisubizo byiwe abyakiriye bivuye ku Mana, ni igihe amasezerano yiwe asohoye, ni igihe amasengesho yiwe Imana iyumvise ikamuzanira ibisubizo byayo. Muzi impamvu? Nuko ibisubizo Imana iduha no gusozwa ko amasezerano ryacu bivuye ku Mana bituranye na kamere y'irari ry'umubiri wacu. Bivuze iki? Biravuze ngo byoroheye Satani gukoresha bya bisubizo Imana iguhaye, akabikoresha nk'intwaro ya kirimbuzi ubana nayo mu buzima bwawe bwa buri munsi, akoresha kwica, akarimbura ubugingo bwawe. Biramworoheye kukwicisha ibisubizo, Satani biramworoheye kukwicisha amasezerano kuruta uko byari kumworohera kukwica ntacyo ufite. Amen. Haleluya. Icyitonderwa ahangaha, umukristo unanijwe n'amasezerano asohoye avuye ku Mana, akananizwa nayo kubana neza n'Imana kuko yari asanzwe abana neza nayo amasezerano atarasohora, Imana yisubiza ibisubizo byayo kugira ngo iramire umubano wayo mwiza isanzwe igirana nawe. Amen. Hari wigeze abivuga, aravuga ngo kugira ngo Imana iguhombe yaguhombya. Haleluya. 34 kuri uyu murongo Bibiliya yavuze ngo Aburahamu amara iminsi myinshi asuhukiye mu gihugu cy'Abafilisitiya. Kubana neza n'Imana mu buzima bw'ubusuhuke. Haleluya. Amen. Ndashaka kuvuga ku ubu buzima bw'ubusuhuke kugira ngo abantu baze kubwumva neza. Amen. Amen. Umugisha ukomeye uruta iyindi iyi si itunze ariko itigeze imenya, nuko muri yo hakirimo abantu babanye neza n'Imana. Haleluya. Ariko ntabwo ariko bizahora. Ntabwo abantu b'Imana bazaguma inaha. Yesu ashimwe. Bitumye nibuka amagambo umuririmbyi yavuze, aravuga ngo tuzimuka mu isi tugere iwacu, aheza twubakiwe n'Umukiza, ku Mana yacu hari amazu meza,
yubaka nk'isuku tutarabona, niho iwacu, mu ijuru ni iwabo w'abizera, niho ni iwacu, mu ijuru tuzimana n'umukiza. Haleluya. Ntabwo abantu b'Imana bazagumya inaha. Yesu ashimwe. Amen. Shaka kuvuga kuri ubu buzima bw'ubusuhuke cyangwa se ubuzima bw'abasuhuke. Amen. Rimwe mu mategeko agenga abantu basuhukiye mu gihugu kitari ikiwabo. Amen. Bategetswe kuba mu buzima bwo gukambika cyangwa se kugandika. Amen. Bakaba mu mahema. Amen. Hano ndagira ngo mvuge ikintu gikomeye. Ubuzima bw'abasuhuke ndavuze ngo itegeko riburanga rya mbere rikomeye ni ukuba mu buzima bwo gukambika bagatura mu mahema. Ikintu nshaka kuvuga hano rero ni iki: aba batura mu buzima bwo gukambika bwo mu mahema ntabwo ari uko bataba bafite ubushobozi bwo kwaka nasiyonalite ngo babe abenegihugu b'igihugu basuhukiyemo. Oya, ubwo bushobozi baba babufite, ahubwo igituma batabikora ni uko baba bakunze igihugu cy'iwabo kuruta igihugu bacumbitsemo. Amen. Kabiri, ntabwo ari uko aba basuhuke bacumbitse mu gihugu cy'iwabandi bagatura mu buzima bwo gukambika mu mahema, ntabwo ari uko bataba bafite ubushobozi bwo gusiza ibibanza bagacukura za fondasiyo bakubaka ibitabashwa mu bihugu basuhukiyemo mu gihugu kitari ikiwabo. Ntabwo ari uko ubwo bushobozi bataba babufite, ahubwo bakora basevinga iwabo. Haleluya. Abasuhuke bakora basevinga iwabo. Imana ishimwe cyane. Impamvu bagomba kuba mu buzima bw'ihema ni iyihe? Haleluya. Biroroshye gushingura impambo zo mu ihema mu gihe cyo kwimuka bava mu gihugu cy'iwabandi basuhukiyemo. Biroroshye gushingura impambo bakazinga ihema bakarikubita ku bitugu bagataha. Bitandukanye n'uburyo bikomeye kumeneshwa babavanye mu gihugu kitari ikiwabo bashimye kubakamo bakakibameneshamo nta n'ibati ryo ku nzu zabo bakuyeho. Yesu ashimwe. Aha nshatse kuvuga iki sasa? Nari nshatse kuvuga ngo biroroshye ko umuntu ijuru risanzwe rituyemo akiri mu isi, igihe cyiwe cyo kuyivamo kigera agataha iwabo mu ijuru, kuruta uko bikomeye kuva mu isi ugataha mu ijuru utarigeze urikorera mu gihe wari ukirimo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Amen. Ubu buzima rero bw'ubusuhuke, mfatiye icyitegererezo ku Bisiraheli, nshaka kuvugaho utuntu dukeya. Amen. Ubu buzima aba bantu babubayemo, abantu batuye mu buzima bwo gusuhukira inaha mu isi kuko atari iwacu. Haleluya. Ni ubuzima Imana itangamo keya zayo. Donc hari keya Imana igenera abantu baba mu isi bayubaha, kuko ari ubuzima bwo kumenya ko mu isi atari iwabo, ahubwo iwabo ari mu ijuru, ariho basiganirwa kujya. Haleluya. Shaka kuvuga kuri keya Imana ibagenera. Imana ishimwe. Nicyo cyatumye Bibiliya ivuga ngo ibyuzuye Kristo nibyo duhabwaho natwe. Ntabwo Imana itubonera nk'abantu batuye mu isi gusa ngo bigarukire aho ngaho, ahubwo iyi Imana itureba itubonera muri Kristo Yesu umwana wayo uri iburyo bwayo. Muzabisanga mu Befesi igice cya 2
ku murongo wa 4 gusa ku wa 6. Bibiliya iravuze ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ubuntu nibwo bwabakijije ngo nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo. Amen. Hari ikayi Imana igenera abantu batuye mu buzima bw'ubusuhuke. Amen. Fata pause. Keya ya mbere Imana ibamenyera amazi. Amen. Biravuze ngo mu mwuka aba bantu babana neza n'Imana bari mu isi ntabwo bajya bagumuma. Bagendana n'igitare cyo mu buryo bw'umwuka cyitwa Kristo, bagenda banywaho ntibicwe n'umwuma. Amen. Umuririmbyi yarabivuze abishura aravuga ngo ay'igitare cy'Imana ayishureye Kristo nk'igitare reka nk'uwo cyane ugudubirizemo imbere. Amen. Undi aravuga ngo reka nguhungireho. Haleluya. Keya ya kabiri twihuse Imana ibamenyera umutsima w'ubugingo ari wo Kristo Yesu, barya kuri Kristo. Imana ishimwe. Haleluya. Icya gatatu Imana ibamenyera ikintu cyitwa umutekano. Dawidi yabivuze muri Zaburi aravuga ngo nzajya ndyama nsinzire niziguye kuko Uwiteka ari ujya kuba amahoro. Iyo ni keya ya gatatu Imana ijya imenyera abantu babana nayo neza bari mu isi muri ubu buzima bwo gusuhukira inaha nubwo atari iwacu. Haleluya. Nshaka kuvuga ibintu bibiri bibabaje mbwira itorero. Amen. Ikintu cya mbere kibabaje ni ukubona umusuhuke wakirukanwa mu gihugu asuhukiyemo isaha iyo ari yo yose bakamumenesha bakimuvanamo bamutunguye yaradamaraye akamera nk'umwenegihugu kandi nta nationalite agifitemo. Ikintu cya kabiri kibabaje ni ukubona umusuhuke wasuhukiye mu gihugu kitari ikiwabo. Amen. Uba mu buzima bwo gukandika mu ihema. Yego. Akunda igihugu yasuhukiyemo kuruta uko akunda igihugu cy'iwabo ajyamo. Dufite abakristo bakunze isi kuruta ijuru kandi ntawe ukeza abami babiri. Nshaka kuvuga ibintu nihuse bigera muri 4 biranga umuntu wibagiye ko ari umusuhuke cyangwa se ibyo ahura nabyo. Icya mbere apfa akenyutse. Muzabisanga mu Migani ku gice cya 10 umurongo wa 27. Bibiliya iravuga ngo kubaha Uwiteka gutera kurama ariko imyaka y'umunyabyaha izatuba. Icya kabiri ntagira kunyurwa ahubwo ahoranira ari n'ipfa muri we. Imigani 13:25. Bibiliya iravuze ngo umukiranutsi ararya agahaga ariko inda y'umunyabyaha izasonza. Icya gatatu ubuzima bwe buba ari accident, atura mu buzima bw'umutego. Wewe watamiye cyane mu byaha ukibagirwa ko wari umukristo, Yesu aracyateza ibiganza kugira ngo nawe akwakire uyu munsi. Wowe wibagiwe kubana neza n'Imana ugakunda isi kuruta uko ukunda ijuru, ukibagirwa umubano mwiza wagiranaga n'Imana. Yesu aracyateza ibiganza bye kugira ngo ubugingo bwawe bwongere busubire muri bwa buzima wahoranyemo n'Imana mukibana neza nayo. Ndagira ngo tuze gusenga Imana, tuze gusengana nawe. Ndagira ngo ufate icyemezo wongere wibuke amahoro wari utunze mu mutima wawe ukibana neza n'Imana. Hanyuma dusenge Imana igusubize ubwo buzima mu izina rya Yesu. Amen. Sinzi niba Robert yatwemera tugasenga. Mbere gusenga akabazo gatoya mfite dusobanurira gatoya. Uravuze ngo umusuke n'umuntu urivuga cyane. Navugaga ngo umusuke ni watubwiye ko ni umuntu utari iwe nyine wagiye iw'abandi cyangwa se umuntu utuye mu gihugu kitari ikiwabo. Noneho rero nagira ngo ubwire umukristo, hari umukristo yatavuga ati ibyo ntibindeba kuko njye ndi iwanjye. Nagira rero ubwire umukristo umubwire ati umusobanurire umubwire ati ahangaha turi ni gute ruhande umukristo icyo mubwira mu isi si iwabo nawe ni umusuhuke nako. Rero biramusaba gukunda iwabo ariho mu ijuru kuruta uko akunda inahangaha. Hanyuma na wa wundi utari wakira agakiza ndagira mubwire ngo nawe inaha ntabwo ari iwabo kuko isi Yobu niwe wabivuze aravuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa
uzava mu isi ntacyo yivanyemo. Ngira ngo niyo upfuye baragusaka. Rero biradusaba gukunda ijuru kuruta uko dukunda isi. Amen. Amen. Hanyuma tukamenya ko mu isi atari iwacu, ahubwo iwacu ari mu ijuru. Na wa wundi utabyumva aharanire kwiyandikisha kuri lisite y'abazarita mu gitabo cy'ubugingo, kugira ngo ubwo impanda y'Imana izavuga tuzazamuka iki kirere tucyoga tuvuza impundu yuko tunesheje isi n'umubiri ndetse na Satani. Amen. Urakoze cyane. Rero nuba nta bindi, nta bibazo byinshi no munsi mfite pe, nta bibazo byinshi mfite. Rero wadushyira imbere y'Imana ugasengera mwene data, we akabasha, hari n'ikiri mu byaha, hari wagarutse Yesu ariko nawe akaba abayeho ubuzima butari nk'ubw'abasuhuke. Rero ndagira ngo usenge Imana kandi uyibwire ati hari benshi bagishaka kugendana nawe muri uru rugendo. Urakoze. Kadusenge. Turagushimiye mwami wacu Yesu Kristo. Ubugingo bw'abera buratatse kugira ngo wongere uduhereze ya ndwara mu Kristo na byiringiro barwariye ku misozi y'igikundiro yitwa urukumbuzi. Ahari twari twaribagiwe ariko dusabye imbaraga kugira ngo twongere twumve gukunda ijuru no kurikumbura. Kandi wiyumvaga ko bitamureba yumve ko iyi dosiye ari yiwe nawe, yumve ko atari umwana wo kurimbuka, ubugingo abubikiwe na data mu bwami bw'ijuru. Waravuze ngo kwa data ari amazu menshi y'abadaru, uba warabitubwiye kuko wagiye ugiye kudutegurira. Nicyo cyatumye uduhereza ingwate y'umwuka wera kugira ngo atubashishe azatwimura inanga tutanduye. Turasaba imbaraga kubera, kandi n'utarakira agakiza niyumvira ijambo, niyumvira iki kiganiro, inkota y'ijambo ry'Imana imucumite, hanyuma ubugingo bwe burekure umunezero n'inyungu by'ibyaha, abiguranemo agakiza n'amahoro bibonerwa muri Kristo Yesu. Ni ku bwa Kristo dusabye byose twizeye mwami wacu. Amen. Urakoze cyane. Urakoze kandi tukugira umugisha. Imana iguhe umugisha cyane, kandi na mwene data uri kureba kino kiganiro Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha cyane. Turabakunda rero, ibiganiro byo ni uguhozaho, ni ku cyumweru niho duhora tubishyiraho. Ni ukuri twabagiraho umugisha namwe, murakoze naho gutaha.